The B-Side muregezwaho na Tigo. Bien bahaye ikaze kuri TV1 bahaye ikaze muri B-Side wanyita Ziggy Double 5 nizere komeze fresh aho muri hirya no hino abadukurikiye hirya no hino nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza twebwe nkuko bisanzwe hano abastar turaza kuba turi kumwe nawe uyu munsi d'abord turi kumwe na Tigo sponsor officiel wa B-Side kuri TV1 hanyuma comme tous les mercredis uyu munsi dufite umutumirwa turaza kuba turi kumwe na Bulldog so plus twayihaye hip hop uyu munsi muri B-Side. Reka ngubutse ukanda like kuri Facebook page yacu facebook.com/ziggy_5 cyangwa se kuri Facebook tu simple andike mo Ziggy55 click like uraza gusangaho zindi stories andi ma interview twagiranye n'aba star batandukanye hano muri B-Side ushobora kuba wenda utarabashije kubona uraza gusangaho par exemple yodurutse kugirana na Gabiro guitar ndetse na chorale yo mwijenda ku bantu bakunda gospel ari chorale ya ADPR yo mwijenda yitwa Chorale Sion twagiranye bari hano muri studio kwa gatatu shize uraza gusanga interview twagiranye nabo muri B-Side. So guys, B-Side hamwe na Bulldog ni nyuma yaka ngaka. Bulldog tuguhaye ikaze muri B-Side. Nakoze. Nizere ko mese fresh. Yeah, mese fresh. Okay. Yewe nabonye warabyibushye wana nabonye warabaye umuntu w'umusaza au vrai sens du terme. Unono warabaye umusaza kabisa au vrai sens du terme. Narashaje narakuze. Umaze kugira abapetsi bangaye? Babiri. Wow. Umukuru afite? Umukuru amaze kugira imyaka 3 n'umwaka umwe. Imyaka 3 n'ukwezi kumwe. Sorry. Imyaka 3 n'ukwezi kumwe umutoya afite umwaka umwe n'amezi 6. Okay. Wifuza ko abana bawe baririmba? Aho tugeze muri iki gihe ntabwo tukiri muri cya gihe mubyeyi atekereza umwana icyo azakora kera umwana yifuza gukora iki ngiki ukamubwira ngo ibyo ntabwo ubishaka urashaka ko wakora ikintu iki ngiki bitewe n'ibyo wifuza cyangwa n'irari ry'umutima w'umubyeyi ariko muri iki kinyejana ibintu byarahindutse cyane ntabwo ariko bikimeze ubu peta agomba kwitira umwana umuha chance yo kujya mu ishuri wenda akiga akadekuvura isi n'ibindi birimo byose hama akazatekereza ibyo azakora nyuma ariko kameme n'umuntu nta kintu ntabwo ujye mwifura nta kintu ujya wumva nta hantu ujya wumva uri tante nubwo utabimushyiramo da okay uko bimeze kose hari ahantu umwifuriza bitewe nawe n'ibyo ukunda ntabwo kunga ko kabura nkanjye ku giti cyanjye nkunda ibintu bijyanye na loisir cyangwa se entertainment yakina boxi yakina football amerike ya umukaceri nta problem ni ibintu bijyanye na ntuza kuko urabona ahantu isi igeze muri iki gihe hari ukuntu bino bintu bijyanye na loisir birimo amafaranga menshi cyane umuntu bigiyemo akabikora nk'umuprofessionnel bikamuhira abona amafaranga menshi cyane ku buryo amutunga n'abuzukuru be n'imiryango yiwe n'abazamuturukaho benshi cyane so nibyo mba mwifuriza cyane ariko nanone bitabaye ariyo passion yiwe ibyo yajyamo ntabwo namurya umuhate. Okay, ndishimye cyane rero kuba turi kumwe umunsi muri B-Side kandi nishimye kuba uri n'umupapa donc ni ukuvuga ngo ibintu byinshi nibuze kutubwira hano turahamye tudashidikanya ko ari ibintu biri butugirire akamaro natwe ubwacu. Ntabwo ikintu cya mbere nakwibaza ni ukumenya igihe watangiriye kuririmba n'ukuntu watangiye kuririmba. Ukuririmba rero ntabwo nakubwira ngo navutse ndirimba nk'uko bamwe bajya babiganiraho cyangwa nkubwira ngo naririmbye muri chorale nakuze ndi umwana w'umuhungu nyine ushaka kudekuvura isi nk'ibisanzwe ukina umupira ujya kureba agasobanuye ureba imiziki ujya gutira amakasete akareba amavideo yabyibuka lifestyle ya kera ibintu nk'ibyo ngibyo ubwo ngubwo byose ndabihuza umupira nkawukina n'iki ariko urabona uwo narawukundaga cyane turebye nko mu gihe cya kera cyangwa ku bantu banzi nka kera nkiri umwana ariko nuko ntaguciye no mu ijambo kiriya gihe twakuraga twebwe football gukina football byari biriho cyane mu busanga niyo yari moods yari cyari kiri muri monde y'abanyarwanda niyo yari ambiance y'icyo gihe
icyo gihe narabikundaga cyane ariko urabona kugira ngo bizakuhire mu Rwanda biguhire mu Rwanda byasabaga ko ubishyiraho time yawe yose nk'abenshi babikomeje mu gihe nakuriyemo babagomba guhagarika nk'ishuri kandi ngewe kubera ko ababyeyi banjye batari gutorera icyo kintu cyo kuba wahagarika ishuri mu gihe cy'umupira nahisemo kugira ngo nkore ibyabashimisha ugenda school jya mu ishuri nkuretse ibya football mu gace cyangwa nkajya yikinira ku ishuri hama ku ishuri haza bya bindi byo kuzobwa haje imiziki ya kanaka wayibonye haje kanaka wayibonye ubwo ngo akaba ari noneho ntambara ikurikira kumenya ko haje za kanaka umwana akaza afite ibi nawe ufite ibyo ugomba gushaka noneho haza ikintu cyo gukunda ibyo bintu bya music ku buryo mu myaka nka 15 16 aribwo natangiye kubikunda cyane tugera ubwo dutangira gukora aka groupe twita Magic Boys yari njyewe no bita Jesse no bita Vayo Fireman mu Kajagari turagerageza ariko twari tukiri abana ariko buri gikintu gikunda ubwo niba mukoza akaririmbo kamwe indirimbo mbere twayikoreye muri TFP ndabyibuka hari nko mu 2005 niba atari na 6 byibuze n'abana bo ku ishuri ryanyu mwigana babandi mujya muganira bya bintu bakumva ngo wagiye muri studio ubona ari ibya dance bakumva ari ibya dance kiriya gihe byari grave kiriya gihe wagombaga kujya kuri recording indirimbo bakayigura kuri CD ukajya kuyishyira kuri cassette kugira ngo ubone uko uyumva home noneho byari zari struggle zata batekereza ku ishuri batekereza ko waciye muri urwo rugendo rwose nk'abana mwigana bakavuga uyu ngo yararenze byabaga ariko binarenze kuko habaga harimo amafaranga ugomba guspendingamo daye kandi uri umunyeshuri nta mafaranga ukorera urashaka amafaranga atike kuva mu rugo ugatega ukajya kuri TFP kugura ama CD kugera gute ukicara kuri studio cyagiye utegereje ko aba superstars bava kuri mic ukabona cyagiye habagaho n'ikintu bita gutegereza ubu wabwira ngo uze kuza ku recordinga mu gitondo ukagera mu gitondo ka recordinga soir niko byari bimeze kiragiye ubwo ibyo ngibyo bivaho ariko kubera kubikunda urumva bitangira nyine hasi urumva niba uri ku ishuri mugakora spectacle ugakubita muri spectacle ka karirimbo abanyeshuri bakishima kavuga ni umustar n'iki byose byaraguteraga ingufu gake cyane ukavuga nzabikomeza kugera ubwo urangije ubonye noneho mujye nko muri Anne Blanche ukabona iyo time none ukavuga noneho nshobora kujya muri studio nta kintu kiri kumbangamira mfite time ibibazo bya school byahagaze ntegereje aka diplome kanje mu rugo nta kintu wari bubwire ukagenda ukabikora igihe ni hagati muri Anne Blanche nibwo nagerageje gukora ikintu nkora indirimbo ya mbere nyita umunsi w'imperuka gira amahirwe ica kuri radio barayikina abantu benshi barayumva barayikunda nuko nko nahise ntangira numvise indirimbo yanjye none itangiye guca kuri radio abantu bose batangiye 2008 ndavuga abantu none batangiye gukunda indirimbo yanjye imwe ubwo urumva na producer yikoreye niba nabakeneye kuzamuka yari Leclerc icyo twaniganye muri Saint Andre akavuga tugomba gukora n'izindi nawe kumva biramumotiviye cyane kuba indirimbo yakoze ibashije kubona umwanya kuri radio akavuga none ukora n'indi gutyo turatangira kugeza amagingo anga ntabwo umuntu yavuga kariyeri yawe ya muzika atavuze kuri Tuff Gang hari na daire igihe nateguraga emission igeze kubona abantu bigeze gutanga interview bivuga ko wahimbye Tuff Gang nibyo donc wowe na Tuff Gang relationship yari ni Tuff Gang ditsinda ryacu twakoze mu mwaka w'ibihumbi 2000 ndumva ari na 7 ijya kurangira no mu ntangiriro za 2008 nyine itangira ubwo nkuko nabikubwiye ngewe niganaga no bita Likidiki muri Saint Andre akaba ari umucuranzi akambwira ko azi gucuranga cyane nanjye nkamubwira ko mfite nzi gukubita imirongo mo gakeya nshobora kuzajya kuri microphone nkabikora arambwira ati noneho wowe niturangiza tuzagenda muri biriya bintu tube time tukirangiza koko ubwo nibyo bintu twese tujyaho kuva icyo gihe tugafata ka laptop ka Liki mu rugo tugakirigita gakora urumva ni ibintu byo gutangira aho ngaho ibyo bisobanuriye n'impamvu Leclerc ari umwe mu bantu baba promotinze cyane wakoze indirimbo zanyu nyinshi mwakoranye cyane ubwo ngubwo nyuma y'ibyo ngibyo habayeho ko haba ikintu haje kuba maka break gatoya kubera ko twarebera gukorera kuri laptop nta kintu bitanga nta speakers ufite
nta bikoresho nta musaruro uzatanga n'ibikoresho mufite kugeza ubwo ariko yaje kubona akazi muri studio yakoreraga ku Kicukiro hariya Sonatube iyo bitaga ONB yari ifitwe n'umutipe bita Noriva ndumva n'ubu ngubu azwi muri showbiz nyarwanda hamwe no bita Didier aribo babiri nibuka bari bafatanyije Jerry Click abona akazi nka half time nyine producer akora igice kimwe cy'umunsi sinzi n'undi producer akoragamo simwibuka neza noneho biba ngombwa yuko dutangira gukora noneho ibintu biremereye cyangwa se gutekereza ibintu bishoboka kubera ko ufite studio ifite ibikoresho byinshi ifite ufa ifite ibintu byinshi nyine bishobora gutuma sound yumva none ukaba wakora indirimbo ukaba wayishyira hanze nuko nguko dutangiye gukorayo arampamagara arambwira ati Double G nabonye studio noneho bya bintu byo gucika intege ntibikomeze ubwo arace nk'amezi 4 cyangwa 5 twarabaye duhagaritse ibikorwa kubera nko mu kwa mbere kugera nko mu kwa 5 cyangwa mu kwa 6 arambwira uzaze dukora akazi ndahagera turatangira dukora indirimbo ya mbere yitwa Birabura arambwira ati indirimbo ni nziza arambwira ariko ndashaka kuzakumvisha abandi baniga mu kubita kimwe ufite intumbero imwe cyangwa se message yanyu isa nkaho ijya guhura muririmba ibintu bya kumera kimwe twaririmbaga ku buzima bwa buri munsi bw'abantu big time twahurizaga ku kintu cyuko ari ubuzima bw'abantu bababaye cyangwa se abantu batishimye cyangwa se tukavuga ku bibazo bya biri muri societe bya biri mu mihanda bya biri mu ntambara bya biri he nibyo twahurizaga ariko twahurizaga ku kintu cyatuma isi iba nziza kurushaho cyangwa se twumva ko abantu bose babaho neza byibuze kurushaho nicyo twahurisheho anzanira Green P anzanira na J Polly turahura ubwo hari undi bita Twizibo nawe twari twariganye muri Saint Andre hari n'undi bita Yves IG uwo Yves IG yakundaga ibintu byo kudija twari twaramufashe tumubwira ati ko we uzaba DJ wacu okay donc style ya Nazi ya NWA na Dr. Dre you know Ice Cube usuko wenda twayitekerezaga ariko naho ngaho wenda bifite ahantu bihurira buri tuzirabona zose ya hip hop igenda ihurira kimwe nuko wumva beat imwe uno munsi kumva uno burya yirimbyemo udashobora kuzana akayirimbamo kandi ni ya beat akarimbamo indirimbo different ni yuri yaririmbyemo turatangira turavuga tugomba gukora crew tugakora hamwe byibuze twishyize hamwe nibwo twamenyekana vuba cyangwa se twakora ikintu kiremereye kuruta turi umwe kuri umwe twumva nta kibazo twumva duhuje ibitekerezo tukora itsinda turyita Tough Gang turyita Tough Gang turatangira gutyo nubwo twatangiye nkubita indirimbo ya mbere umunsi w'imperuka irafata ubwo bahita hakurikiraho indirimbo ya kabiri ubwo n'uvuga ngo hari habayeho movement yo kuvuga ngo ibikorwa biturutse kwa Declick birakenewe muki kuri radio zimwe na zimwe cyangwa se ku presenters babashe gukina umunsi w'imperuka nibo bafashe nanone bafashe kwicuma ya Green P na J Polly nabo ari joint yabo babiri ubwo izo ndirimbo ndumva umuntu azikinyera cyane harimo Paxson harimo Skizi nawe ndumva warigeze kwikiraho ndanye narazikinnye cyane kabisa kubera ko kwicumana nanjye narayikundaga byatagiye buri mu bantu ba mbere batangiye kuzipushinga muri ubwo buryo bizamuka gutyo no ku yandi ma radio stations bagenda bafata indirimbo cyangwa se bakabwira kutazana indirimbo nk'umunyamakuru baje kubona contact yawe ukayimushyira nuko nko igikundi cyatangiye muvuma irakura cyane kugeza igihe yavuyemo yabyaye donc produit avuga zikomeye entre autres J Polly hanyuma nawe uraza abandi bagenzi banyu nabo baraje buhoro usibye ko nyine sport ntabwo abantu bagira speed buri muntu wese abantu bose barakora ariko performance buriya ni individuel sure okay donc nyuma rero waje navuga ngo waje gufata icyemezo cyo gukora career solo niko nabivuga oya n'ubundi dutangira ntabwo tuvuga ko tugiye gukora nka group yari group yari movement yari movement y'abantu bahuje ibitekerezo
Okay. Noneho niyo naririmba indirimbo yanjye njyenyine ariko nkahuza na cya gitekerezo dufite cyo kuririmba ku buzima bw'abantu bari muri societe, ibibazo birimo ntabwo byo ngo ni abantu bababaye gusa cyangwa se ni ibibazo cyangwa se ibintu bishyushye cyangwa bivugwa cyane cyangwa se bifite cya kintu niba umugabo atandukanye n'umugore tuzavuze ushobora kugahimba ku ga story neza mu mirongo ukagashyira hanze, nibyo ngibyo twahuriza. Ari akabazo mise numva nifuje kukubaza igihe mwatangiraga movement donc de bizanyu, iyo urebye amagambo mwakoreshaga atandukanye cyane n'amagambo mukoresha ubu, kiriya gihe mwakoreshaga amagambo akakaye cyane kubera icyo njye niko mbibona, sinzi niba ariko bimeze. Niko bimeze nanjye niko mbyumva, numvishe nko ku ndirimbo yanjye ya kera ari ukuntu numva kuko ndibuka na hotel story umunsi umwe wazanye indirimbo kuri radio, hanyuma twari twicaye turimo kuganira icyo gihe Jepo niwe nibuka ko yari ahari, abandi ntabwo nibuka niba mwari muhari, mbwira ariko man ewana amagambo yanyu ni danger, sinzi niba mu myaka iri imbere aya magambo nta kibazo wumva ushobora kuzagira kuba yababangamira. Ndibuka iyo story tugeze kwitera, so mpise mbyibuka rero, ariko iyo urebye ubu ngubu ubona vocabulary langage yarahindutse, no kubera iki? Okay, kiriya gihe urumva niyo style twari dufite yo gukora muziki ushaka kuzimiza, ukavuga kuri ibyo ngibyo by'ibibazo lifestyle y'abantu, ariko hakaba hari uburyo bishobora kuba wabivuga bikofansa bamwe mu bundi buryo, bigashaka ko cyangwa se ukaba uri nko kubwira umuntu mu buryo butari bwiza, niba navuga muri sansi yo kumutuka, ariko ntibibe byandi byeruye ngo tuke nko kwatuka umuntu warakavuga ngo uragapfa urakagira gute, ukasa kubicisha mu yindi sansi ukamutuka nk'umuhanzi nkuko uzakuvemo kandi bitari neza. Ni nkako wenda washobora kuba wakoresha icyo gihe gutyo gusa, ariko bigenda bihinduka kuko buri ikintu cyose kirakura, uko movement nyine yakuze, uko twakuze, namwe mwarakuze na mentalite, nuko mugenda muhura n'abantu bakabagira inama, bakabwira ati mugomba gukura ibintu aha mukabitwara gutya, mugomba kubivana muri mukorega gukora nk'aba amateur cyangwa se nko mu bantu bari kwikinira n'iki mukabigira profession, kuko niba ubashije kugenda ugakora ikintu bakaguheza amafaranga 50,000, hari abantu benshi mu Rwanda bashobora gukenera ibyo bintu bakabikora nk'akazi, ntabwo ushobora kuyatoragura mu nzira. Umuntu atangira kubitekerezaho buhoro buhoro, nuko ngo twagiye duhindura gahunda. Okay. Mu kanya gato turaza gukomeza, uraza kutubwira ibyo wagezeho kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu, donc ibyiza ubona music ishobora kuba yarakugejeho ndetse n'ibibi niba bihari. Reka tubanze, donc igihe twateguraga emission twifuje kuganira n'umwe mu bantu b'inshuti zawe akuzi neza kugira ngo agire icyo akutubwiraho. Yatubwiye ko ushobora no kuba ukunda kurya inyama. Reka turebe. Bulldog mumaranye igihe kingana gute muziranye, we nawe kingaye mumenyane mbese? Okay, ntabwo tumaranye igihe kinini cyane, tumaranye imyaka igera kuri 4 cyangwa 5 ushyira 5. Twatangiye gukorana nkiri muri Unlimited. Imyaka 4 urumva ni myinshi? Ntabwo ari byinshi cyane. Iyo umuntu amaranye imyaka 4 n'umuntu ebana abamuzi bihagije nyine. Turaziranye kabisa. Ubundi mu buzima busanzwe Bulldog ameze ate muri societe, yitwara gute? Muri societe ni umuntu ukunda gusabana n'inshuti ze, ni umuntu ucisha make, muri make we ntagaruhanya, akunda kuba ari kumwe n'abagenzi be bari kuganira se, mbese kuba ari umwanya we mwinshi agomba kuba ari kumwe n'abashuti be. Kwa kundi bavuga ati uri kumwe n'umuntu nta rungu wagira. Abari kumwe n'abagenzi be ba Green P, ba Fireman, akenshi umusangana n'inshuti ze. Nk'abafani be benshi bagiye bavuga ati ubundi
Bulldog akunda iki mu buzima bwe, akunda iki? Mu byo byerekeye cyo gukora cyangwa yaba ari icyo gukora, icyo akunda kurya, ubwo nyine aho ni muri rusange. Okay, ntabwo twakuze gusangira cyane ariko icyo nzi gusa nuko akunda inyama. Akunda inyama kabisa. Ikindi navuga akunda kuba ari kumwe n'abantu batigunze. Abantu bari kuganira, abantu bahora basimbuka mbese bahatwite mbese bose bahora batwika ikirori. Ibyo bintu nakunze kumubonaho cyane. Iyo umuntu babyita kuba sharp, yaba sharp cyane aba afite n'ibindi byinshi cyane yanga. Noneho yanga iki sasa? Yanga umuntu uzana urugomo cyangwa se ibintu byo bimwe bita ngo guserera cyangwa se ibintu by'akavuyo mbese. Ushobora kuba arakara cyane. Ararakara cyane. Agira umujinya cyane kabisa. Ariko nanone ntabwo arakazwe n'ubusa. Byaba ari byiza. Okay. Noneho ubona nk'umuhanzi arazwi, buri muhanzi agira passion kwa kundi avuga ati nshaka hari umuntu mfatiraho model. Akunda abaye bahanzi hanze cyangwa umuntu avuga ati mufatiraho urugero, nanjye numva nshaka kuba umuhapi wa nka runaka. Ni ukuvuga ngo Bulldog yakunda abahanzi cyane cyane bo ku mugabane wa Amerika. Ubu ngubu asigaye yakunda cyane Future, ba Migos. Ariko nanone akunda ba Nas. Akunda mbese urebye akunda legende nyinshi y'abaraperi. Nta ba Tupac nta si cyane nagiye nkunda kumva ariko nabo kubera ko ari umuraperi ndakeka abaha respect. Ariko ntago ndumva muvuga cyane. Ikindi kibazo nka kimwe, nkawe uri producer nawe ni umuhanzi, wowe ubona iyo umukorera indirimbo mukorana gute? Ntago ameze nk'abandi bahanzi iyo uri kubakorera indirimbo? Buri muhanzi buriya aba afite umwihariko wiwe. Ni ukuvuga ngo Bulldog ukuntu ameze ni umuntu muri studio mugirana ibihe byiza kabisa, ntabwo agorana kwa gusabana. Muba muri gusabana muri make. Ntabwo aruhana kubera ko tutari donc ntabwo yavuze ko ku baraperi ukunda ntabwo yabivuzeho neza. Sinzi niba hari ikintu we babivuga abandi bantu bakwenspira. Abanyaspira ni benshi cyane kuko abaraperi ni benshi cyane. Hari abahano mu Rwanda, hari abo hanze, hari benshi cyane, ariko sinabahaperi gusa kuko aho monde ya music bimaze kugera ntabwo nkifata angle muri ntuza muri hip hop gusa kuko ugomba no gukunda n'izindi style kuko nabo urabakenera, kuko ukenera no muririmbyi agakora na chorus, ukenera ni biratanga. Ubu ngubu bimaze ugenda uhuza kubera ko bihuza n'isoko nyine byo ndi nakubwiye ko ugomba no gushyiramo iby'isoko kugira ngo ubasha kubaho cyangwa ubone umugati ubone n'icyo abakiriya bashaka. Ariko kuba nkunda mu Rwanda bose ndabakunda, abagenzi banjye bose dukorana bose abo uzi abo twakoranye bose ndabakunda. Ushobora gukeka wenda ikibazo twaba tugirana ntabwo dushobora kubana ntitugirane ikibazo, ibyo ntibishoboka kuko n'umugabo n'umugore basezeranye imbere y'Imana n'amategeko nabo bagirana ikibazo. Ibyo byo ntabwo twabitindaho hanze. Ariko nizere ko cyane hari umuraperi nakunze cyane wanyespiye ni Mahoni Bone, naramukundaga cyane. Mahoni Bone bana long time, aho bashize iminsi myinshi ntamenya amakuru ye. Nakundaga yifungaga cyangwa uburyo yabitwaraga mu bintu byiwe, surtout mu mirongo cyangwa se ibyo yavugaga mu ndirimbo ze, yabaga ari story ishimishije wumva gushaka kumva cyane nka kiriya gihe natwe dushaka kumufatira urugero ngo tuze muri game. N'abandi ariko bose ndabakunda bagenzi banjye, uwo bamfasha wese cyangwa uwo nabana twarabashije gukorana indirimbo no kuba bari cyo nkunda kuri we. Uwo ngo nawe mbamukunda. Hanze barahari benshi, hari abo ngabo NWA wavugaga, hari n'ab'iki gihe, harimo ba Future, harimo bita Gucci Mane, harimo ba 2 Chainz, harimo abo bita ba Chief Keef, harimo abo bita
abahe bandi A$AP Rocky harimo Kendrick Lamar harimo YG wo muri Campton abo ni ariko nabwo ikigenda ndi kuvuga ariko mu bakira dusubiye nakubwira ba Eminem nakubwira Ja Rule nakubwira Nelly nakubwira ba Chingy nakubwira ba Ludacris bose buri wese abagira umwifungo werega afite akantu k'umwifungo we uvuga ati uriya karakantara gakora kandi ryohera byatari ku buryo nawe uri ushaka nko gutangira cyangwa uri kumwigeraho ibintu ushaka kuvuga ati karakana nagashishura nanjye gagatwara kuko buriya kwiga ni byiza urigana n'umwarimu uyu nguyu mugatandukana ukajya no gukura ubumenyi kundi mwarimu ku mwaka ugenda wita ukagenda uhuza ubumenyi paka ukaza aba professeur mwarimu akwigisha muri primaire nawe akiri hariya ariko ni akombinezo y'ubumenyi yagiye utoragurana n'icyo atandukanye ubuze umwarimu mitanibaza aho gastile kubwanwa kameze nk'akabashahona ukina ya mikino yo kurwana akagaka agastile sibuka nagakuyara umu grand frère mfite bita Safe Imana imworohereze muri no minsi yagize impanuka imufashe cyane yarakagiraga kubwanwa cyane nagakunda nanjye bumaze kuza nkakunda gufata umwanya ndi kubukaraga cyane nkashituka kabaye gutya nta kindi kintu nta yindi produit irimo mu kugakaraga tugusa tu wow ni style man ni style kabisa ko nakabasante iyo watangiye kuririmba wari ufite vision wari ufite ahantu ushaka kujya kugeza ubu ngubu umaze kwachivinga ibiki jewe ntangira kuririmba rero ikiragihe cyane ntago nari mfite vision yo kuvuga wenda ngo nkorere millions nyinshi ruko kiragihe nta n'amafaranga yabaga cyo mu Rwanda ngo uvuge ngo naba nkoreye amafaranga menshi kugeza igihe kuko nta nubwo uzanayabona ni ukuvuga ngo jewe naravuga ati byibuze nzasohora indirimbo yanjye ubutumwa bwanjye buzace kuri radio abantu babwumve ubwo ngubwo vision hit changinga wa munsi noneho ubucishijeho bakabwumva bakavuga ati ejo uzaze ukora igitaramo ahangaha tuguhereza amafaranga 20,000 ukavuga noneho ibintu ushobora kubikora bikaba amafaranga 20,000 ukavuga noneho ngiye gukora indirimbo habe nyinshi cyangwa se nziza nononsore cyane kurushaho ku buryo ejo bundi nzakorera amafaranga menshi cyane biciye muri no style nafashe ya hip hop n'iki byose iyo ngiyo niyo ari vision agomba kugeraho icyo nagomba gutanga cyane bwari ubutumwa narabutanze bwinshi n'ubu ngubu kandi ndacyagutanga sindahagarara icyo umuntu abakorera musique no kugira ngo cyane no kugira ngo itushe imitima y'abantu abo bishimisha bibashimisha cyangwa abo bibaruhure niyo ntego cyane ubundi y'umunyamuziki gushimisha imitima y'abamwumva bakakwishimira ko iyo ugiye kuri public kuri terrain ugahora n'abantu bawe bakakubwira ati Double G ndirimbo yawe ari nziza cyane banakora hanga urishima cyane no bagukora mu ntoki bagashyiramo n'akantu bagukora mu ntoki nyabyo ibyo ngibyo ni fresh kabisa mu gihe twateguraga emission hari n'abantu twahuye ufuje kukubaza ikibazo umuntu umufana reka tubanze tumve ikibazo yakubajije hanyuma turaza kugaruka mu kanya banyita ufite Charire mu murenge wa Kinyinya Bulldog nashaka kubaza ibibazo bibiri umuziki nyarwanda wa hip hop wawuzamuye byagutwaye imbaraga zingana gute guki tavugenge mwashenyuye byatewe n'iki umuziki nyarwanda imbaraga nawutayemo bwose instrument nakoresha kugira ngo mezire izo mbaraga ariko imbaraga zo narazitaye nyinshi cyane hari guta imbaraga physiquement hari guta imbaraga morama hari biba bitandukanye cyane urabona nka physiquement hari ukuntu ushobora kugenda ukarara amajoro menshi cyane ugiye muri recording n'ibindi imbaraga ijoro burya ijoro n'igihe cyagenewe kugira kuruhuka ariko twebwe akenshi turagikoresha
kugira ngo tubone ko hari umusaruro waboneka mu byo dukora. Icyo gihe rero kubera ko iyo uri mu ntangiriro ugomba gukora cyane kugira ngo abantu barekonese koko ufite iyo ability cyangwa se ubwo bushobozi n'izo mbaraga koko cyangwa se ibyo bintu urimo ari ibintu byawe. Rwabaga gukoresha imbaraga cyane, kutaryama, kunywa amazi gake, fizikuma n'umuntu akabona ko kabisa unaniwe cyangwa se umubiri wawe utameze neza cyane kubera ibyo ngibyo n'imbaraga mu buryo bw'imbaraga z'umubiri. Umutwe rero nabwo ugenda uhura n'ibintu challenges nyinshi. Hari abakudemoraliza bakubwira ntabwo ibintu ari ibintu byawe ugomba kubivamo. Abandi urabizi ntabwo abantu bose bahuza mu buryo bumwe. Hari abashobora kutakwishimira kubera ko bashyigikiye iriya kipe ahubwo ati we ntabwo twagufasha ntabwo twakorana ntabwo ari type yacu. Ubwo nawe kandi wari umukene w'ubufasha biragucinege moralement kumva ntabwo umeze fresh kandi burya umutima cyangwa mu mutwe utari gukora neza n'umubiri ntabwo wakora neza. So ibyo ngibyo nabyo biri mu mbaraga nagiye nkoresha ku cya Tough Gang. Icyo Tough Gang yabayeho irakura, ariko nk'uko tubizi ikintu kibaho kigakura kigasaza. Njyewe ku ruhande rwanjye nabonye yari imaze gusaza kuko ntabwo yari gifite za mbaraga nk'iza mbere, ntabwo yari gifite unity nk'iya mbere, nta morale twari tugifite nk'iya mbere. Abo mwari ugifite ya charisme nk'iyo ya charisme ntayo twari tugifite, no kumvikana ubwo harimo ibindi bibazo byinshi cyane. Urabona na situation sociale imaze guhinduka, buri muntu agiye urumva kera twashobora kuba turi kubaho nka gutya tukahura mu nzu imwe twese twayemaramo icyumweru turi gutekereza ku gikorwa kimwe. Ariko buri wese ubu ngubu magingo afite responsabilité ziwe zituma aba occupé ku ruhande rwiwe cyane cyangwa se na famille cyane kuruta uko yajya kuba occupé ku ruhande rwa team cyane. Kandi burya akakwivuye mu nda kaba gakomeye cyane. Burya abandi tuba twaravuye gutya nk'abagenzi, ariko iyo bigeze kuri cya gihe nabwo nanone utena attention cyane kuko buryo bigeze ku rubyaro harana haba ari ikindi kintu gitandukanye cyane. Aba ari responsibility tugomba gufata. Urumva time twahanaga nabwo ntikiri yindi, hazamo ikintu cya egocentrisme nacyo ubwo urumva kigomba kubaho. Niba utekereje kuko izina nyungu ushobora kuzibona wenyine, hari utekereza ati njye nshobora kuzibona njyenyine kuko nkeneye byinshi kurusha kuko nkeneye nyine kumera gutya na gutya. Ibyo byabayeho, ibyo biri mu bintu byatumye habaho crash nyine ituma itsinda rigenda ritandukana. Izo zirimo mu mpamvu. Hari ubwo wazumvishe namaze kuzidetaya, hari situation sociale kugenda dukura dutandukana gutya, mwaha twara ibye umuryango we n'icyo akaba aribyo kwitaho cyane. Nuwa ngo ya time twahaga akazi kacu tukiri abasore tukiri abahungu batoya, twicara mu cyumba kimwe tukararamo tukabyuka twese tukoga mu maso tukongera twicara tukandika tugatekereza iki bikongera bigahinduka tukongera. Ibyo ngibyo ntabwo ubwo dufashe umwana tukaba tujya muri studio twese tugahaguruka dufite intumbero imwe. Byarahindutse, ntabwo wagenda ngo umare 2 days utaragera muri ngo bahita bakubwira ngo usubire. Byakomeye cyane. Ikindi nakubwiye na mu mutwe hari ukuntu tugenda ibitekerezo bigenda bihinduka, morale igabanuka, dufata intumbero zitandukanye. Bamwe dufite uburyo tubayemo butandukanye n'ubwundi n'iki inegalite. Ibintu nk'ibyo byose biri byaje bitandukana, ukagera ukumva tumaze gusaza, itsinda rimaze gusaza. Nibyo ibyo abantu bari kudusaba bacu ntituri kubibahereza nk'uko byakagombye, kubera yuko ntabwo tukiri gusatisfeza besoin z'abantu bacu. Aho kugira ngo tube twababeshya cyangwa se twakora ibindi bintu, njyewe nagomba guprefera yuko twahindura tugatandukana, ariko byari sawa kuri buri umwe. Numva ntawe byabangamiye. Buriya se nk'abaraperi nk'abandi bagenzi banyu bari bakiri ku rwego rwo hasi batarazamuka cyane kugira ngo mwe mwari mugeze entre autres wowe na Jay, ntabwo ntimwabahemukiye buriya? Nta bintu nta rwikiye kuri basigaye hagati oya nta rwikiye kuko nkuko nabikubwiye buriya
akazi gakorwa muri rusange ariko performance ikaba individuelle. Yeah. Ikindi nta nubwo nigeze ndenonsa mvuge ngo ntabwo nzongera gufasha runaka cyangwa runaka kubera ko TG ihagaze. Ni ukuvuga ngo uzansaba ubufasha buri wese namufasha, kandi nta nubwo byahagarikiye aho ngaho kubakomeza gukurikirana amakuru yacu. Wenda nubwo twaba twaratandukanye dufite imikoranire, dufite aho tugenda duhurira n'uburyo tugenda dukorana. Okay. Dufite Stone Church, iyo nyihuriyemo na Green P, n'umwe twahoranye muri TG, nyihuriyemo na Fireman Vayo, nawe twahoranye muri TG. Harimo n'abandi bashyashya bagiye bazamo. Ariko hagati aho ngaho sibo gusa, n'abandi ba rappers ubu ngubu twakorana. Hari ba Pifra nawe yahozemo ku bwa kera, nawe dufitanye imishinga tugomba gukorana muri no minsi. Ni ukuvuga ngo ugusabye ubufasha nkuko ntabwo ari ngo jewe nibo bankeneye ubufasha gusa, wapi, kuko still bacyari muri game, still bacyakunzwe, still bacyafite imbaraga zo gukora. Buri wese ko namutekerezaho nkurikije potentialite yiwe cyo kumukenera amukenera kubufasha runaka akamfasha, cyangwa se nanjye nkamubwira ati, nawe akambwira ati Double G ndagukeneye mu bufasha runaka, mfasha, nkagenda nkamufasha easily. Okay. Yeah. Mbere yuko tutandukana hano muri studio, ndashaka kubwira ibintu bibiri. Cyambere uragira icyo mbwira kuri music hano mu Rwanda muri rusange ndetse na hip hop mu Rwanda uko yibona ubu ngubu. Hanyuma ugire n'inama ugira abandi bapeti bashaka gukora music, bapeti barimo barakura, bapeti bashaka kuba nka Bulldog. Okay. Music hip hop mu Rwanda imaze kwaguka cyane, imaze dukurikije igihe mwayikubitiye na maginga ya gaya hamaze kubamo change nini cyane. Urabona kuri kiriya gihe habaga hari aba rappers bake cyane mu gihugu, bakeya cyane, wenda benshi icyo gihe babaga bari muri hood cyangwa se utamenya, ariko babaga ari bake cyane, cyangwa se kumva indirimbo zasohotse za rap ari nke cyane ku mwaka. Ariko maginga aya ngaya ndumva zimaze kuba nyinshi cyane, ku mwaka hasohoka indirimbo nyinshi cyane, abana bose bashaka barapera nziza kandi cyane. Ku buryo tugira Billboard yo mu Rwanda mu ndirimbo nk'ijana wabonamo nyinshi nziza za rap, za hip hop. Wazibona kabisa za hip hop. Ikindi kuhaje kandi amastudio yabaye menshi, aba producers babaye benshi bakora neza, bakunda na hip hop cyane. Ibyo ngibyo nabyo biri mu kigaragaza isura nziza hip hop, kandi abaraperi benshi bamaze no gutera imbere mu buryo bugaragara, bagakora ibitaramo binini, bagakora ingendo z'ahantu hatandukanye, bagatera imbere. Hari n'ikindi kintu nshaka kongeraho ushobora utaza kukibagirwa, nuko abaraperi benshi basigaye baragiye no mu ishuri. Wowe par exemple uri diplôme ufite licence, warangije muri université, n'abandi bagenzi bawe benshi. Icyo nacyo nibwira ngo ni ikintu kiza twavuga, donc kugira ngo ababyeyi batumva ko umwana agiye gukora hip hop ari umuntu aba atarageze mu ishuri, umuntu aba atarashoboye adashobora kwiga kwa. Ibyo ngibyo nabyo nibyo aba rappers bamaze gutera imbere, aba hip hop artists bamaze gutera imbere, nibyo ngibyo byo kwiga, nibyo dufite kategori nyinshi, cyangwa se dufite aba rappers benshi bakora hip hop bari mu ishuri bakiga ubu, hari n'abarangije benshi cyane nabo nzi. Ibyo nabyo ni byiza kuko nta barriere irimo ivuga ko mu rapper cyangwa mu hip hop artist atagomba kujya mu ishuri ngo yige. Ibyo ngibyo byo ni cyabaye, ntabwo kikiri ikibazo cyane, kuko burya hip hop kuba ari n'injyana yo gukoresha ibitekerezo cyane cyangwa mu mutwe cyane, buriya ishuri ni ikintu cyiza gituma nk'umuntu ushaka kugira ubumenyi amezira ubumenyi bw'uko bungana, kuko niba uri muri class irimo abanyeshuri 25 cyangwa 30, urevariwa nyine ukavuga ati iyo babahaye impapuro zanyu mumaze gukora iyo task babahaye, ukareba amanota babonye, ukareba nayo babonye, niba watsinze niba watsinzwe, bituma ubara. Ntabwo ugomba kwibarira muri monde ya hip hop gusa, ugomba kubara muri rusange, kuko mwigana saba rappers bose cyangwa aba hip hop artist ni abantu basanzwe,
nawe uri umuntu usanzwe uri mu ishuri ugomba kureba nivo isanzwe y'abantu igeze kuri rwego, abantu batekereza gute cyangwa se ishuri bimeze gute, abanyeshuri abanyarwanda muri rusange cyangwa abantu muri kumwe bari kuri nivo y'imitekerereze runaka. Ugomba nawe kujya muri iyo monde barimo, ku buryo niba ugiye kuzatanga ibitekerezo hanze uzatanga ibitekerezo bifatika, nka kwa kundi iyo mugiye muri expose imbere y'abanyeshuri cyangwa muri debate muri abanyeshuri, ni nkuko wajya ku expose ibihangano byawe ku isoko rusange nk'umwartiste kandi ukagenda ufitemo ibitekerezo bigaragara. Icyo ni kimwe cyiza kuri monde ya hip hop. Ndanabifuriza gutera imbere cyane. Ikindi nihe nama wagira abantu bashaka kuba abartiste, surtout abantu bashaka gukora hip hop? Icyo inama ya mbere nabagira nyine no gushaka ubumenyi cyane, ubumenyi aho wabukura hose, ariko nabagira inama cyane mu ishuri, kuko niyo leta ifashe porogaramu ikavuga ati dukangurira abantu kujya mu burezi bw'imyaka 9 tuzaba tubishyurira. Icyo ngicyo ni ikintu cyangombwa ko niba leta yagitekerejeho, kandi leta ari ikoraniro ry'abanyabwenge. Leta ni abaturage bose, ariko iyo guverinoma bitekerejeho nka kuriya ni ikoraniro ry'abantu b'abanyabwenge benshi babafashe bakabashyira hamwe bakababyaza umusaruro mu bitekerezo, bakababwira ni iki kiza ku gihugu. Ubwo niba ari ikintu kiza ku gihugu, ukaba uri umunyagihugu wowe ushaka kuba muri monde ya hip hop kandi ukaba uzayikorera mu gihugu, ugomba kujyana nayo gahunda z'igihugu, ugomba kujyana nayo. Wenda ubwo burezi bw'imyaka 9 ukaburangiza, ukiga secondaire ukayirangiza. Iyo ubaze kurangiza secondaire ufite icyo bita humanité, ubwo ufite umuntu nyine ufite kategori baguklasamo y'umuntu. Buriya kiragihe iyo urangije humanité akenshi biba ari nko ku myaka na 18. Iyo ugiye mu mategeko buriya bakubwira yuko yukoze n'icyo ufite imyaka hejuru ya 18 cyangwa kuva kuri 18 kuzamura ugihanirwa n'amategeko. Ntabwo bavuga ngo hari umuminere icyo gicyaha bari gatozi kwa gikoze uragihanirwa. Urumva rero ibyo ngibyo ugomba kubyiga nabyo, ugahora nabyo kugira ngo uzagendane nabyo cyangwa utazahura nabyo ukavuga ngo ibi ngibi sinabimenye. Wagomba kubimenya kubera ko iyo uza guca wenda nko mu ishuri ukarangiza iyo humanité ari kuba warabimenye. Hama ikindi inama nabagira, niba ugiye muri game nyine ugomba kujyamo uyikunze, ukunze ibyo ugiye gukora. Wamara kuyikunda ukaba ufite na vision nyine, ku buryo uzavuga ati iki ngiki nakigezeho, nagiyemo mfite intuza vision iyi nayigezeho, noneho reka nkomeze nzagere kuri iki ngiki, kubera ko ikimaze kukigeraho nakirangije, nzagere kuri kiriya gikurikiraho. Cyaba ari igitekerezo cyiza nacyo. Bien, urakoze cyane. Dishimye kuba twari kumwe hano muri B-side. Namwe mwese mwadukurikiye ndabashimiye cyane. Bibutse gukanda like kuri Facebook page yacu facebook.com/ziggy_5 byanditse ngo kuri ekran yawe, cyangwa se kuri Facebook tout simplement ariko Ziggy5. Niba utabashije kubona iki kiganiro mukanya turaza kugishyiraho, turakuza kugikurikira. Hanyuma bibutse ko kuwa gatanu nkuko bisanzwe aba stars turi kumwe nabo hano muri B-side. Turi kumwe kandi na Tigo, sponsor officiel wa B-side kuri TV1. Buda, turagushimiye cyane. Double G kuvuga iki? Double G yide Bulldog aza izherwa na G ebyiri. Double G nyine niza G. Bamwe babyita Gigi, bahamagara Gigi, abandi Double G, abandi Bulldog, abandi Buda, biterwa nuko umuntu Bien, arakoze cyane rero Bulldog, urakoze cyane. Utaha turi kumwe hano ni home anytime kabisa. Anytime. Anytime. Sino namwe mukomeze mugire ibihe byiza, Imana ikomeze ibarinde. Bari kumwe na Ziggy5 and God bless you all the time. Stunner, that record, that's drop. Slayer, business sanja nis nigga. Gross noche sanja muri trigger. Restless assassin, sindi kuri magazine, umwami w'injyana Stunner. Agaba ibitero mu muziki, baramusira mu bubirigi. Sinzi niba hari benshi bazi byose nkanje, niba bahari aba n'abatama banje. Nirukanze ugarutse mu Rwanda, muhanyi wa yawe kuminanda. Salomon w'Ikigali, Yuda Iscariot, BULLD. Sinyiri mu njyana y'umujinya, nasanze abanzi banjye badatinya. Nica Kenya ngirwa inama yo gutwara ibintu gake, Imana ihora ihoza muri make. Bayikiboneza mvugo nk'umusaza, baramuka vuba nk'umusaza. Pope w'imisaza nk'umusaza, ndabaza ibyo nzabahora nimara gusaza. Bayikiboneza mvugo nk'umusaza,
The B-Side mwayigezwagaho na Tigo.